Bikari cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel, ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana. Wibuke kandi usharinge iyi video, wihe likes ndetse unsigire comment aho hasi kugira ngo mu by'ukuri ndebe yuko ibiganiro mbagezaho bibafasha kugira ngo ngire ibindi bitekerezo byinshi ngomba kubagezaho. Uyu munsi rero ndabaha ibintu bitandatu mu by'ukuri bigufasha kwegera umuntu wakunze ariko we atabizi, kandi muri wawe ukaba wifuza mu by'ukuri yuko abimenya. So ntujye kure rero niba uyu muntu ari iruhande rwawe, urugero niba mukorana cyangwa se niba umuzi ahantu hirya no hino mushobora kuba muturanye, yaba se uyu mukunzi wawe ari kure yawe, ari mu mahanga. Ibintu byose ndaguha ahangaha, tips zose ndakwereka, ni kimwe kiragufasha gutuma wegera uwo muntu akamenya uburyo urimo uriyumva. Ikintu cya mbere ni iki? Uyu muntu ushobora kuba umukunda, ariko kubera kwa kumukunda akenshi ukumva ufite ubwoba. Ndashaka kugira ngo mbaze nkubwire yuko tuza mu rukundo habamo formule ebyiri gusa, habamo yego cyangwa se oya. So mu gihe rero utinye iri hurizo, nta n'umunsi n'umwe ushobora kuritsinda. Ni hahandi ujya mu kizami wareba ikibazo ugatangira gusimbuka ariko utabanjije kugerageza ngo urebe yuko ufite amahirwe yo gutsinda icyo kintu. Hari n'igihe ukora shwa multiple ukagwa ku gisubizo nyamara utarubiza. Ni nako mu rukundo rero nako bimeze. So iyo wakunze umuntu ukagira ubwoba bwo kumwegera, nta gisubizo ushaka kukuramo. So ikintu ugomba gukora rero ni ugutinyuka. Icyo nicyo kintu cya mbere kiragufasha gutuma wegera uyu muntu ukarara umenye yuko mu by'ukuri azi yuko umukunda. So ntiwitinye, ahubwo ugira icyo kintu cya confidence ukigenderemo, wumve yuko icyo uri cyo kano kanya n'imbere ye ntabwo ari uzakubwira ati ubuzima burashize, hashobora kuza n'undi. So mwegere rero umubwire uti you know that's how it is. Ugire confidence, wambare neza, wiyumve yuko uri capable yo kuba wamwegera, uki expressa uburyo wiyumvamo. Confidence burya ni ikintu cya mbere navuga yuko gituma umuntu aba uwo ari we. Mu gihe wigiriye icyo cyizere ndetse no kumva yuko utisuzuguye, no kumva yuko nta wundi muntu uri hejuru yawe, icyo ni ikintu kizamwereka yuko mu by'ukuri hari gahunda ufite muri wowe. Naho numubona ugatangira gutitira, numubona ukumva ubuza amagambo yo kuvuga, numubona ukumva utangiye kumukwepa, nta n'umunsi n'umwe azamenya yuko mu by'ukuri wifitiye icyizere nawe. So igirira icyizere, ambara neza, igaragaze neza, akubone avuga ati uyu muntu mu by'ukuri ndabona hari amarenga ari kuncira nubwo nta kintu kimwe yari yanyereka. Rero mu kwerekana confidence yawe ni kimwe mu bintu bituma uwo muntu wagiriye crush cyangwa se uwo muntu wagiriye amaranga mutima abasha kubibona. Kintu cya kabiri hano ni iki? Hari igihe ushobora kuba ufite ubwoba. Mu by'ukuri buri muntu wese agira ubwoba ku buryo yumva yuko aramutse agize n'icyo avuga kano kanya hari atabasha kumvwa. Niba ufite ikintu cy'ubwoba muri wowe, wumva yuko mu by'ukuri n'ijwi ridashobora gusohoka, hari practice kano kanya ushobora gukora yagufasha gutuma wegera uwo mukobwa. Iyo practice rero ni iyi. Ahangaha niba ufite abantu uzi neza udatinya, genda ubegere kano kanya utangire ubaganirize. Aha twahera urugero nko mu soko. Urugero ushobora kujya guhaha ikintu, umuntu akakubaza ati wiriwe gute, niba kubaje ako kantu kamwe gusa n'umuntu ubona yuko ari etranger ntabwo umuzi. So aha urashaka kugira ngo witegure kugira ngo uganirize uwo muntu urimo urakunda. So uwo muntu araguha image yo kuba wafugisha, wamuvugisha, ariko mu mutwe wawe usa nkaho uri gukora exercise. Ejo cyangwa ejo bundi ni wegera wa wundi wakunze, ntabwo bizakugora. So nubona abantu uganiriza, urugero nubona inshuti cyangwa se umuntu muhuye muri sport, muhuriye muri gym, muhuriye mu rusengero, mwegere utangire umubaze ubuzima, ubonaho muhinduranya conversation kugira ngo urebe opinion aguha cyangwa se opinion yawe wamuhaye, ibitekerezo bigende
bisa nkaho biri ku uri gutanga igitekerezo cyawe n'undi agatanga icye, icyo ni ikintu kizagufasha cyane mu gihe uzaba wegereye wa mukobwa, ntuzabura amagambo yo kuvuga cyangwa se wa musore uri gukunda. So aho kugira ngo ugire ubwoba, ubwo bwoba bwose nshobora kukubwira yuko buzashirira ku bantu uzaba watangiye kuganiriza hirya no hino. Ushobora kuba uri wa muntu usa nkaho ugira amasoni soni cyangwa se utisanzura cyane muri sosiyete, iyo niyo exercice ya mbere iragufasha cyane kuva muri iyo zone urimo yo gutuma wegera umuntu wakunze ukamubwira n'akari ku mutima. So egera abantu b'inshuti zawe cyangwa se abantu utazi bo mu rusengero, mu soko, utangire ubabaze ibibazo mu develope ikiganiro. So icyo ni ikintu kizatuma ubuilding a confidence muri wowe ejo cyangwa ejo bundi nujya kumuganiriza bikorohere cyane. Ikintu cya gatatu ahangaha ushobora gukora kikagufasha niki, n'igihe uhuye nawe cyangwa se ugize na chance mugatangira kuganira kuri video call, iki ni ikintu cyagufasha mu gutuma amenya yuko mu by'ukuri umufitiye amarangamutima. Gerageza numubona ntuhishe amaso yawe, burya ijisho ni ikintu nakubwira yuko ki shobora kuba cyerekana umutima wawe, niki kintu kiri mu mutima wawe, mu bitekerezo byawe ni ibihe. Mu gihe uhuje amaso n'umuntu, akenshi ashobora gusoma niki kikurimo. So indoro yawe cyangwa se inseko yawe uri kumureba ni ikintu kizabasha kumusobanurira niki umushakaho. Ijwi ryawe, uburyo umuganiriza, mu by'ukuri ni ibintu nakubwira yuko byagufasha cyane. Urugero, niba muhuye muri cafeteria cyangwa se muhuriye muri mu bintu bitandukanye, gerageza umurebe kugira ngo amenye yuko hari ikintu kirimo, kandi iyo ndoro yawe uyimwereke iherekejwe n'inseko nziza. Icyo ni ikintu kizatuma abibona yuko mu by'ukuri hari ikintu kiri muri wowe ariko utari watangira kubivuga. Ikintu cya kane ni ikihe? Burya iyo ugiye mu rukundo ushaka kugira ngo umuntu abimenye, akenshi hari igihe hazamo ibintu byinshi abantu bakitwararika uko batakagombye kwitwararika. Iki kintu cya kane, gerageza witware uko uri. Ntushake kuba kanaka, ntushake kwitwararika urundi rwego, kuko uwo muntu niba ashaka kugira ngo akumenye neza nuko yakagombye kukumenya mu by'ukuri uwo uri we, utishushanyije, utigize ibindi bintu kugira ngo akwemere. Urugero, niba ukunze uwo mukobwa cyangwa se uwo musore, ugatangira kujya gutira imodoka cyangwa se imyenda, ugatangira gukora ibintu byinshi, wambara ibintu bitandukanye kugira ngo umwemeze, ba wowe ibyo ufite bikunyure, wumve yuko umunsi yakwemeye azakwemera uko uri ndetse akakugumana nkuko yakubonye. Abenshi ubona bacengera ukabona mu by'ukuri amafoto uko basa kuri social media, siko basa kusura zabo zisanzwe, ugasanga umuntu yagiye mu rukundo yagukunze nyamara arimo arakunda umuntu wigaragaje uko atari. So rero mu gihe ushaka yuko uyu muntu amenya uwo uri we, igaragaze ukuri, wishushanye uko utari. Icyo ni ikintu cya kane kizagufasha gutuma uwo muntu uri gukunda ejo cyangwa ejo bundi nibicamo ibintu bizagenda neza. Ikintu cya gatanu ahangaha ni ikihe? Niba ushaka kugira ngo uyu muntu amenye yuko mu by'ukuri wanyuzwe cyangwa se wamukunze, koresha social media ze, mukurikirane ahantu hose aherereye, haba kuri Facebook, haba kuri Instagram, haba ku yandi ma social media menshi cyane abantu bakoresha muri iyi minsi, mukurikirane kugira ngo amenye uwo muntu ninde. Gerageza niba uyu muntu apostinze ikintu, urugero ifoto cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose stati yashyizeho, gerageza ukomantinge kuri iyo foto ye cyangwa se uyiliking. Iki ni ikintu kizamufungura amaso cyane mu gihe wowe wamukurikiranye ku foto ya mbere, kuri stati, ku magambo yanditse. Ibi ni ibintu bizagenda bituma amenya rya zina rigenda rigaruka umunsi ku wundi, atangira ashakisha ati ariko uyu muntu ninde, kubera iki uyu muntu azaga commenting iwanjye, kubera iki uyu muntu
ansigira comment buri munsi ese ni muntu ki nubona wa commentinze iwe cyangwa se wa likeinze ibintu bye ukabona aguhaye feedback ukabona yuko nawe agusubije aho niho uzatangirira iyo umuntu ashaka kugira ngo yegukane undi tangirira mu kumukurikirana apana kwinjira muri message immediate mutangira uti hi cyangwa se ibindi bintu utangira kwandika aho ngaho akenshi usanga umuntu yifitiye amabarwa nk'igihumbi baba bamwandikiye so rero nawe yuje kandi uzi neza icyo ushaka niki ugatangirira mu kwandika amabarwa email cyangwa se muri mu inbox muri Facebook kuri Messenger usanga uri guta umwanya wawe banza wigaragaze banza umwereke yuko umukurikirana muri buri kintu cyose ashobora kuba aposting icyo rero nicyo kizatuma akanguka amaso avuga ati uyu muntu kucya nkurikirana uyu muntu kuki bimeze gutya na gutya na gutya bitume rero aza gushakisha agiye kuri profile yawe a clicking arebe uri muntu ki gerageza ushire detail ihagije cyane kuri social media yawe niba ukeneye koko kumenyana n'uwo muntu urugira aho wiga icyo ukora you know kugira ngo naza clicking iwawe amenye uwo muntu ni muntu ki you know noneho nagusubiza utangire noneho ugiye inbox utangire umwandikire nuko nguko umwigaragariza kuri social media kandi ugahita umufata ako kanya ikintu cyanyuma aha niki iyo uhuye n'uyu muntu cyangwa se ugize amahirwe mu byukuri aje kugusura ntuzagira ubwoba ujye uhagarara ahantu hamwe umurebe umwitegereze ubiruhutse ako kanya uhita ubara kuri gatanu uhita umwegera ako kanya uhita umuramutsa uti wiriwe umeze gute cyangwa se nitwa kanaka ako kanya bizahita bimwereka yuko mu byukuri uri wa muntu ufite cya kizere muri wowe ufite confidence nta bintu byinshi uhita umubwira ikikugenza uti nitwa kanaka narakubonye narakwishimiye ese bimeze bite izo rero nizo tips narimba fitiye uyu munsi nizere yuko zirabafasha kandi niba nawe hari izindi tips ufite aho hasi muri comment uzinsangize kugira ngo nabandi nibaza bazisome kandi zibafashe naho utare rero imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.